الآن لغتنا الخالدة لغتنا الخالدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ikuzo ni shi mwe naundi bikwiriye uretse Allah subhanahu wa ta'ala dasaba Allah yuko yatakinu mwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muba malaika akanayihundagazaho amahoro n'imigisha n'abaye mu rugo n'abasangira ngendo bayo n'abayikurikiye n'abazakomeza kuyikurikira kugeza ku munsi w'imperuka saba Allah yuko yadushira muri abo Allahumma amin amma ba'd hanyuma y'ibyo garago ba Allah dukomeje amasomo yacu y'ururimi rw'icyarabu aho tugikomeje kwiga igitabo cyacu durusu al-lughati al-arabiyya li ghayri natiqina biha amasomo y'ururimi rw'icyarabu kubataruvuga isomo rimenyerewe nka tadribat وقد راينا معاني هذه الكلمات twabonye ibisobanuro by'aya magambo waraina fawaidaha tubona ninyungu tuyungukamo wama ila dhalik nibindi bitandukanye twagiye tubona ikindi uyu munsi inshallah turakomeje igice cya kabiri mu somo rya munani ubushize navuze ku kintu bita badal muri makeya twabisobanura nko gusimbura badal twasobanura nko gusimbura badal rero ifite inkingi ebyiri za mwamba izo nkingi zombi ziba zikomataniye mu kintu ngiye kuvuga bitewe nanone mu byo twize interuro y'izina twiga ko interuro y'izina ibifite ibice bibiri by'ingenzi iyibyo bice bituzuye ntagaba ari interuro igice cya mbere ni izina interuro itangiriraho ari nayo mpamvu yiswe interuro y'izina igice cya kabiri ni izina riza rije kuzuza iyo interuro rigatanga n'igisobanuro cya nyacyo ku jambo ryabanje ari byo bita mu cyarabu mubtada ubwo ni izina rya mbere ribanziriza interuro ndetse na khabar rikaba ari izina rivuga kuri ibyo ngibi nanone hari igihe khabar nako mubtada ishobora kuza hagati na he ariko kugira ngo uyimenye nuko aba ari ijambo interuro yose igamije cyangwa se iri kuvugaho nawo khabar kugira ngo uyimenye nuko iyo tumaze kuvuga mubtada haba hari ikibazo kivuga ngo kaif cyangwa se madha ni gute cyangwa se niki urugero iyo tuvuze ngo Muhammad byonyine umuntu ahita avuga ngo madha hadath habaye iki Muhammad hamubaye iki ubwo iyo mvuze ngo mathalan Muhammadun rajulun karimun Muhammad ni umugabo mwiza w'umunyabuntu uzimanira ahangaha ni nkaho cya kibazo bari kwibaza kuri Muhammad mvuze ngisubije rero mubtada u igice cya mbere cy'izina gishobora kuza ari mudafu na mudafu ilayi kubera ko mudafu na mudafu ilayi twabonye ko nanone ari izina rimwe ridashobora guhita ritanga igisobanuro cyaryo ubwaryo igihe tuvuze ngo ni interuro hanyuma igice cya kabiri mubtada ishobora kuza ari badal ndetse na mubdalu minu ari byo tugiye kureba uyu munsi ikimenyerewe ni ukuba mubtada yaza ari izina rimwe ariko ahangaha turi kurireba ari izina riri murakab cyangwa se izina rikusanyijemo rikomataniyemo ibindi bintu kubw'iyo mpamvu isomo ryacu turi kwiga ni iringiri isomo ryacu turi kwiga ni iringiri badal tayib طيب twakomeje igice cya mbere impamvu batuzaniye mubtada cyangwa se intangiriro y'interuro nuko ari cyo gikomataniyemo iri somo rya badal turi kwiga ubwo ngubwo mubtada icyo gihe ibikomataniyemo ubwo taban interuro twabonye n'ibintu bibiri imma mubtada ndetse na khabar ni mubtada ndetse na khabar طيب muri iki gice turi kwiga
mubtada ibirihe khabar ibirihe ibingi bimpamvu nabizanye no kugira mubone yuko iyi badal turi kwiga igiye ihari mu nteruro ineruro bitaruzo ari naryo somo wenda riri mu gitabo rivuga riti al isharatu ila al ma'rifa ila al mu'arraf bi al ngo kwerekana izina rifite alifu na lam dukoresheje nako kwerekana izina rifite alifu na lam iyo habaye kwerekana izina rifite alifu na lam ibyo nibyo bita badal ibyo nibyo bita badal ariko noneho insha Allah uko amasomo agenda yegera imbere tuzagenda tubonira isomo mu buryo bwimbitse kuberako ubu ngubu turi kuri ca hejo five rifite ibice bibiri rero badalun aricyo igisimbura ndetse na mubdaru minhu aricyo igisimburwa urugero iyo tuvuze ngo hadha ubwo tugiye kwerekana izina rifite alifu na lam almuhandisu hadha almuhandisu iyo tuvuze gutyo ineruro bitari yuzura bisobanuye ngo uyu mu engineer urumva hari icyo tugomba kuza rajulun uyu mu engineer ni rajulun uyu mu engineer rajulun ahangaha murabona neza yuko igihe cyose turi kwerekana izina rifite alifu na lam ineruro bituzuye ubwo ahangaha ni ukugira ngo mutibaze ngo none se sitwize ko ngo hadha muhammad hadha oya igihe cyose werekanye izina rifite alifu na lam iyo neruro bituzuye urugero niba mvuze ngo hadha almuhandisu mba mvuze ngo uyu mu engineer ubwo hari ibibura ndaza guhita mvuga ngo ni iki ngiki ubwo irabikeneye khabar bisobanuye yuko ibi bice bibiri iyo tukibiriho tuba tutaragira icyo tugeraho ibice bibiri ibi ngibi ibi bice bibiri tuba tukiri muri mubtada ntago tuba twari twagera kuri khabar naam tuba tutaragera kuri khabar طيب twakomeje isomo ryacu noneho hakaza hadhihi at-tabibatu uyu muganga Zainabu ni Zainab uyu muganga ni Zainab turamutse turi kuri iki gice tukarekera kuri twabiba iyi neruro iba itari yagira gute iyi neruro iba itari yuzura naam nanone tukavuga ngo tilka asayaratu iriya modoka limudarrisi limudarrisin niyumwarimu iriya modoka limudarrisin niyumwarimu ahangaha rero turi buze kuvuga ikintu hari ibintu bita bibuzwa iyo tugeze kuri iri somo al isharatu ila al mu'arraf bi al kwerekana ikintu gifite cyangwa se izina rifite alifu na lam hari ibintu bita bibuzwa mu gihe turamutse twerekanye urugero ngo hadha muhandisun uyu ni umu engineer ntago hari alifu na lam icyo gihe iyi neru riba yuzuye ariko niba izina rikurikira ikinyazina rifite alifu na lam icya mbere duhita tubuzwa ni uguhagararira kuri iryo zina bisobanuye yuko dukeneye icyuzuriza iyi nteruro ubwo igihe mvuze ngo hadha almuhandisu ntago interuro iruzu hadhihi tabibatu ntago interuro iruzu tilka sayaratu ntago interuro iruzu icyo ni icya mbere icya kabiri ntago byemewe yuko interuro izina rikurikira rya zina twabonye rifite alifu na lam naryo rigira alifu na lam urugero tukaba twavuga ngo hadha almuhandisu arrajulu turamutse hano kuri arrajulu dushizeho alifu na lam icyo gihe uhita ubwirwa ngo ntabwo ari byo kubera iki
nukubera yuko icyo gihe iyo nteruro nanone turakomeza tukavuga ngo ntagira uzura ubwo hakenewe irindi jambo nituvuga ngo hadhal muhandisu rajulu ngo uyu mwenjeniyeri ni umugabo ubwo ndahita nyenera ikindi kintu ubwo ushiraho alifu na lam kuzina rikurikira ikinyazina niririkurikira niririkurikira ni kukomeza kugira gute niko interuro yawe ikomeza kuba itari yuzuye ikindi kintu kitemewe babana ibyo bintu bibiri nubwo ngo nago byemewe gukurikiza izina rya kabiri irindi zina rifite alifu na lam icya kabiri nago byemewe guhagararira ku zina rya kabiri ndavuga irikurikira ikinyazina ikindi nababwira biremewe gusiba kimwe muri bibiri biremewe gusiba ikinyazina cyangwa izina rigikurikira ariko ni muri iri somo urugero nemere kuvuga ngo hadha rajulun uyu ni umugabo nkasiba muhandisu hadhihi zainabu uyu ni zainabu nkasiba tabiba tilka lilmudarrisi iriya ni y'umwarimu taban hariya lilmudarris nibagiwe indilam hanyuma nanone nemere kuvuga ngo al muhandisu rajulun uyu mwenjeniyeri ni umugabo na hadha nshizeho atabibatu zainabu uyu muganga ni zainabu asayaratu lilmudarrisi iyi modoka ni y'umwarimu taban niyo mpamvu twabyise ibisimbura noho ngo iyo kimwe kivuyeho ikindi kirakora iyo ikindi kivuyeho n'ikindi kirakora ikindi twunguka ni ukuba dushobora gukurikirana amagambo abiri kimwe gisobanuye ikindi n'ikindi gisobanuye ikindi tudashizemo icyungo ni ukuvuga ngo hadha isobanuye muhandisi na muhandisi asobanuye hadha ndakeka ibyo ngibyo byumvikanye nyuma yo kureba ibi ngibi turahita tujya mu somo ingero z'isomo mu buryo bwimbitse ingero z'isomo ryacu ari ryo al isharatu ila al mu'arrafi bi al kwerekana izina rifite alifu na lam cyangwa se amazina afite alifu na lam taban hari ibinyazina nyereka by'ikintu kiri hafi hari n'ibinyazina nyereka by'ikintu kiri kure urugero rwa mbere ku kinyazina cy'igitsina gabo al mudhakkar twavuga tuti hadha ar-rajulu tajirun uyu mugabo ni umucuruzi bayib ndamutse mvuze ngo ndikubaza uwo bita Hafsa aze kunsubiza ndamutse mvuze ngo hadha ar-rajulu nkaceceka interuro yaba yuzuye cyangwa ntago yaba yuzuye ndabaza Hafsa ndabaza Hafsa ntabwo namwe interuro ntabwo yaba ntabwo iba yuzuye tayibi kubera iki kandi ari amagambo abiri ngo uvuze ngo hadha ar-rajulu hadha ar-rajulu hadha ar-rajulu naam kubera yuko iyo rajulu ifite alifu na lam kubera ko ifite alifu na lam nibwo ngo dukeneye kumenya sifa z'uwo mugabo ntabwo yangiye urakoze cyane ubwo bisobanuye ko hadha igikurikiranye n'izina rifite alifu na lam n'ubundi aba ariyo hadha na hadha aba ariyo rajulu niyo mpamvu interuro ibitaru tayib naho mvuze ngo hadha rajulun aho ngaho biruzuye uyu nguyu ni umugabo biruzuye naam jazakillahu khairan twakomeje irindi jambo twagiye kuri muannas ku gitsina gore hadhihi almar'atu tajiratun uyu mugore ni umucuruzi هذه المرأة تاجرة uyu mugore ni umucuruzi ndabaza najima
turamutse tuvuze ngo al mar'atu tajiratun byaba byemewe cyangwa ntago byaba byemewe byaba byemewe jazakillahu khairan tayib ndamutse mvuze ngo hadhihi tajiratun Najima dusubize mvuze ngo hadhihi tajiratun byaba byemewe cyangwa ntago byaba byemewe طيب uri muratwumva cyangwa ndi kubumva ngo byaba byemewe cyangwa ntago byaba byemewe mvuze ngo hadhihi tajiratun byaba byemewe jayyid barakallahu fiki aha twakomeje irindi jambo ku gitsina gabo ku binyazina biri kure al mudhakkar aha turi ku bantu na dhalika al waladu khalidun dhalika al waladu khalidun uriya muhungu ni Khalid uriya muhungu ni Khalid Usama ndamutse mvuze ngo dhalika Khalidun byaba byemewe Nagi ijwi riri kutugeraho. Samahani Sheikh nago ndi kumva neza. Naam, ndamutse mvuze ngo dhalika Khalidun. Byaba byemewe. Tugasiba al-waladu. Byaba byemewe. Naam. Kubera iki? Byaba byemewe. Kubera iki byaba byemewe? Kubera iki byaba byemewe kubera ko biba bisobanuye Khalid uwariwe biba bisobanuye Khalid uwariwe yani tuba twamwerekanye masha Allah nawe tuvuze ngo dhalika alwaladu uriya muhungu byaba byemewe oya ntago byaba byemewe barakallahu fik طيب تقاكميجي كويركنا أمون أريكوري تلك البنت طبيب تلك البنت طبيب هو سي أتفا نيوينجي كوباز إتبازو تيرا جيرا تيتي تلك البنت طبيب تلك البنت الطبيب نيه هريكوز نعم نكوري تلك البنت الطبيب كوري كوري الطبيب كوري الطبيب ابدو كوري ني ني تلك البنت طبيب تلك البنت طبيب طبيب نعم جزاك نعم آمين واكو ميشي نوني وريكا تكويري كاني نوكو بينو هذه البيت للتاجر طبعا kwavuze yuko izina rikurikira iri ngiri ridafata alif na lam ariko igihe izina rikurikira ikinyazina ndavuga irya gatatu ryabanjirijwe na lam al milkiya lam yo kugaragaza nyiri kintu icyo gihe birashoboka ko dushiraho alif na lam tukavuga ngo litajir murabona ko inyuma ya lam al milkiya hari indi lam hanyuma hamzatul wasli ahangaha irasibwa nakwandika nta no gusoma
طيب تكافوغا نغو هذا البيت للتاجري اي مودوك اي انزو نيو مچوروز اي انزو نيو مچوروز كجيتينا غوري تكافوغا نغو هذه المكتبة للمدير اي بيبريوتيك نيو ميوبوزي ويكيغو nanone tukavuga ngo dhalika alqalamu jamilun ili yakaramu ni nziza neema neema niwe tujye kubaza ndamutse mvuze ngo uwase neema baba ndamutse mvuze ngo dhalika alqalamu aljamilu iyi neruro yaba yuzuye ذلك القلم الجميل تركبز نعمة نعمة أركتكم ديكوبوم بانديكوبوم نعم ذلك القلم الجميل يا بايمي ناكو ساريريمو ذلك القلم الجميل نار جاباريرين طيب هاريمو إكوسا كوبيراكو كوري جميل نشيزيو ألف نالام كوجيرانغو إيوهو يو أبغو بيراي تابين سابا كوجيرين دي جامو مفوغا أبغو مفوغيني ذلك القلم الجميل للمدرسي iriya karamu nziza ni y'umwarimu cyangwa nkasiba alifu na lamu nkavuga ngo dhalika alqalamu jamilun twasobanuye neza yuko izina rikurikira izina ryakurikiye ikinyazina rifite alifu na lamu iryo zina ntabwo ryemewe kuyifata ubwo turuvuga ngo dhalika alqalamu ku zina rikurikira tukayisiba tukavuga ngo jamilun tayib urugero rwa nyuma tugahita tujya mu gitabo تلك السيارة للطبيب إريا مودوكا نيو موغانغ طبعا إبنجيبي نبيني تقواجي تقويغا ومنيه شوري أتانجرا كجيرا مالكا يو كجيري بينا فوغا دا جيرانغو نبارو منو جاوي جرا جزا حريب جاجي أتانجرا كمينا شوانو بسو ميجيتابو وكجيرا مغامبو كورامو إبجو بينو ندبيبا جيرامينا مچاني كجيرا جزا موغا فاتيبتابو موغا سوما كوكو hari igihe uhura n'ijambo rikagufungura mu bwonko cyane ku bijyanye n'ururimi rw'icyarabu ururimi rw'icyarabu kurumenya uca mu bintu bine by'ingenzi icya mbere ni alqiraa gusoma nicyo kintu cya mbere icya kabiri ni alkitaba gukunda kwandika urwo rurimi icya gatatu ni alistimaa kumviriza abavuga urwo rurimi ukabumviriza kugira ngo umenye uburyo ruvugwa hanyuma nanone hakaza icya kane aricyo cya nyuma atakallum kuvuga hanyuma nkabagira inama ni takallam wala tastahi ujye uvuga ntugire isoni kandi nanone niwive igihe bagukosoye kubera yuko ubwo ni mumwe mu buryo bwiza bwo kumenya igihe bagukosoye ubumenye ikosa wakoze ukazarikosora ubutaha niyo mpamvu ndabagira inama niba mwandikirana niba mugira gute ibyo ngibyo mukagerageza niba uhuye n'umuntu uvuga icyarabu ukamuvugisha mu cyarabu insha Allah byaba mu myandikire cyangwa se mu misomere cyangwa se mu kuganira ikindi cyongera icyarabu no gufata mu mutwe amwe mu mazina y'icyarabu inshinga n'ibindi bitandukanye ibyo ngibyo rero cyane cyane ku muntu zizindi ndimi z'amahanga nk'icyongereza n'igifaransa hari dictionary zigiye zitandukanye zamufasha kuri icyo kintu ndabagira inama rero yo kugerageza gushakashaka insha Allah muzagenda mubona ubushobozi butandukanye ku muntu uzi izindi ndimi cyane cyane ndamugira inama kubera yuko ibyo bizamufasha ibyo ngibyo
bizamufasha. Naam. Reka tujye noneho mu gitabo turebe isomo ngira ngo n'ubwa mbere tujye kurireba ariko turarireba insha Allah mbabaza. Nkuko nayo nabitangiye. Hano bari kuvuga ngo hadha ar-rajulu tajiru tajirun wa dhalika ar-rajulu tabibun. Uyu mugabo ni umucuruzi. Iringiri twaribonye arangije aravuga ngo wa dhalika tabibun. Nawo uriya ni umuganga. Nawo uriya ni umuganga. Tayib. Hano harimo barimo kwerekana nanone izina rifite alifu na lam. Arangije aravuga ngo ismu tajiri mahmudun. Izina ry'umucuruzi ni Mahmud. Aha ngaha nigeze gukomoza ku jambo rivuga ngo mudafu na mudafu ilayi. Iyo biri kumwe ntabwo aba ari interuro yuzuye. Kubw'iyo mpamvu ndabaza uwo bita Hafsa. Ndamutse mvuze ngo ismu tajiri ngaceceka, iyo yaba ari interuro? Oya. Kugira ngo ibe interuro ubwo ndakenera urakenera kurivuga kurangiza interuro uvuga iryo zina. Naam, jazakillahu khairan. Hanyuma baravuga bati ismu tajiri mahmudun. Izina ry'umucuruzi ni Mahmud. Wasmu tabibi, nawo izina ry'umuganga saidun ni saidi. Tabaan angara kandi kantu twigeze kukabona igihe hamzatul wasli iri hagati mu jambo iburizwamo mu gusomwa ariko igasigara yanditswe byonyine. Naam, barangije barakomeza baduha ingero baravuga ngo hadhihi albaytu litajiri, iyi nzu ni iy'umucuruzi. Urumva ahangaha umunyeshuri ahita amenya kwitirira ikintu runaka nanone akamenya gukora interuro iboneye mu buryo bwiza. Naam, wa dhalika albaytu litabibi, ngo niriya nzu ni ya tabibi, cyangwa se naho iriya nzu ni ya tabibi, cyangwa ni iy'umuganga. Nawo iriya nzu ni iy'umuganga. Tayib, barakomeza bati baytu tajiri amama almasjidi. Baytu tajiri amama almasjidi. Ababyibuka mu somo ry'ubushize twize ibyo bita dhurufu almakan, indangahantu. Twiga indangahantu ebyiri arizo amama imbere wa khalfa n'inyuma. Izo ngizo nizo twize gusa. Rero baravuga bati baytu tajiri, inzu y'umucuruzi amama almasjidi, iri imbere y'umusigiti. Wa baytu tabibi, nawo inzu y'umuganga amama almadrasati, iri imbere ya madrasa, iri imbere y'ishuri, iri imbere y'ishuri. Ndabaza uwo bita Neema. Ariko mbere yuko mubaza, naam, nacyo ndamutse mvuze ngo baytu tabibi, iyo neruro yaba yuzuye? Ndamutse mvuze ngo inzu y'umuganga, iyo neruro yaba yuzuye? Yego, yaba yuzuye. Tayib, umva mu Kinyarwanda ukuntu isobanuye. Baytu tabibi, inzu y'umuganga. Iyi ni mu Oya, ntago yaba yuzuye. Ubwo kugira yuzure nuko ndavuga ngo iki? Wa baytu tabibi khalfa al-mudar المدرسة. نعم، بارك الله فيك. الله أكون جري. نعم، نونيو باتكويجيشانا نوني أسلوب كيانغا سي أبوريوب غو كوبازا
kuri iri somo twize uburyo ushobora kubaza nyirikintu uburyo ushobora kubaza nyirikintu baba an abakurikiye isomo ry'ubushize ibingi bitwara byiza aravuga ati liman hadhihi sayyaratu liman hadhihi sayyaratu iyi modoka ni yande igihe cyose bakubajije ijambo cyangwa ikibazo bakoresheje ijambo liman iyo usubiza ukoresha nanone li uyibanjishije iryo jambo bakubajije ukavuga ngo urugero nam buretse tubanze tubaze iki kibazo waliman tilka naho iriya ni yande arangije aramusubiza ku buryo usubizamo nuko ufata icyo kintu uri gusubiza yani nyiri kintu ugahita ushiraho lamu ebyiri zimuranga ubwo turaza kuvuga ngo hadhihi sayyaratu litabibi iyi modoka ni y'umuganga iyi modoka ni y'umuganga hanyuma watilka litajirin watilka litajiri naho iriya ni y'umucuruzi ngira ngo fikra yumvikane tayib arangije aravuga ati watilka litajiri naho iriya ni iki ni y'umuganga nako ni y'umucuruzi naho iriya ni y'umucuruzi hadhihi sayyaratu min al-yaban tayib anga bari kutwereka nanone min twabonye yuko itwigisha ikanaturangira ikanadufasha kumenya inkomoko y'ikintu turavuga ngo hadhihi sayyaratu min al-yaban iyi modoka ikomoka mu Buyapani iyi modoka ikomoka mu Buyapani cyangwa se yakorewe mu Buyapani watilka naho iriya min amerika yakorewe muri amerika yakorewe muri amerika mu cyarabu amerika bisobanuye amerika naho yaban bisobanuye ubuyapani bayib iringiri rikaba ari ryo somo rya munani ni somo rito cyane ariko rihatse ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye mbere yuko tujya mu myitozo ari nako tunagana ku musozo turabanza turebe amagambo mashya iri somo rya Gerido ariko nanone turabanza hanga na reka tubanze turebe amagambo mashya ijambo rya mbere ni al-mustashfa ijambo rya mbere ni al-mustashfa bisobanuye ibitaro al-mustashfa bisobanuye ngo ibitaro hanyuma ijambo rya kabiri ni almania ni almania almania bisobanuye igihugu cya almania hanyuma inklitra cyangwa se injilitra bisobanuye ubwongereza hanyuma swisra bisobanuye switzerland hanyuma hakaza asikin bisobanuye icyuma kiriya cyo gukata guhata n'ibindi nk'ibyo ngibyo hakaza faransa bisobanuye ubufaransa faransa bisobanuye ubufaransa hanyuma hakaza amama bisobanuye imbere y'ikintu hanyuma khalfa bigasobanura inyuma y'ikintu twanavuze yuko iyo indangahantu zikoreshejwe izina riza rizikurikiye riba ari mudafu ilayhi nawo indangano ikaba mudafu tayib tugiye kureba gatoya mu myitozo tugiye kureba gatoya mu myitozo y'iri somo insha Allah ta'ala tayib tamarin imyitozo umwitozo wa mbere ajib anil as'ilati al-atiya subiza ibibazo bikurikira iki kibazo turabasaba kugisubiza mu kayi
iki kibazo turabasaba kugikora mu kayi ajib anil as'ilatil atiya subiza ibibazo bikurikira ikingiki turabasaba kugikora mu kayi hanyuma ikara waktub soma unandike soma unandike reka dusome amwe muri aya magambo hanyuma murasabwa kuyandika insha Allah Hafsa dusomere ijambo rya mbere dusomere ijambo rya mbere hada alwaladu naam hada alwaladu khalidun wa dhalika alwaladu muhammad naam wase atfa dusomere ijambo rikurikiraho نعم هذا الرجل مدرس وذلك الرجل مهندس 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 نعم جزاك الله مهندس جزاك الله خيرا طيب هانيما وبيتا نجمة دسوميري إينيرو هذا كتاب جديد وذلك كتاب قديم نعم هاريو ألف ونلام جندو زيفوغا هذا الكتاب جديد وذلك الكتاب قديم جزاك الله خيرا طيب هانيما وبيتا ناغاندا أسامة dusomere interuro Naganda Usama Naam dusomere Hababul Maftun iri jambo rya kane ndikumva dusomere ijambo rya kane hadha albabul maftuh rya kane هذه السيارة لعلي وتلك الحالد وتلك لخالد نعمة سبحان الله هذا الباب مفتوح وذلك الباب مغلق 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 ما شاء الله جزاك الله خيرا طيب عندي ان شاء الله مزايانديكا مومكاي طيب twagiye kundi mwitozo undi mwitozo baravuga bati undi mwitozo baravuga bati ikra al mithal al atiya thumma hawwil al jumla al atiya mithlahu ngo soma ingero zikurikira nurangiza uhindure interuro zikurikiraho nuko uru rugero rumeze mithal urugero هذا كتاب iki ni igitabo anga bari kutwigisha uburyo bwo kwerekana kwitirira ikintu nyiracyo hadha kitabun iki ni igitabo noneho bagiye kukitirira umuntu batubwire bati hadha alkitabu iki gitabo li muhammadin ni cha muhammadi هذا الكتاب لمحمد iki gitabo ni cya Muhammad noneho barahita bazana ibi bibazo biraba bimeze nk'uru rugero rwa mbere هذا كتاب noneho wowe uhite ufata ubyitirire nyirabyo naam turahere kubita najima hano bari kutubwira ngo simpaka taban kukitira nyiracyo gusa harimo
no kuba waki wagaragaza inkomoko yacu kavuga ngo gikomoka hanga na barangije icya mbere bavuga ngo hadha tabibun uyu ni umuganga noneho bashiraho utudomo baravuga ngo mu Buhinde ubwo ngubwo turavuga ngo iki hadha tabib min al-Hind hadha tabib min al-Hind jazakillahu khairan naam twagiye uwase atfa hadhihi sayyaratu iyi modoka akajaho tudomo lil mudiri هذه سيارة للمدير. سيارة إفتي ألف نلا مُشان. نعم. نعم. سيارة أسمية إفتي ألف نلا مُشان عن نايفيت. نايفيت. طيب. إيجيه إريسمو إريجاني نكوبا تقولي كاني تينو إفتي ألف نلا مُ. بسأني كو نبي تينو ركوتي تيراني راچو. Cyangwa uri kwerekana inkomoko ushiraho alifu na lam nkuko twabibonye mu ngero ubwo turavuga ngo iki dusubize hafa naam subiramo na naam hadhihi sayyaratu lil mudiri lil mudiri naam hanyuma tayyib أبو بكر ذلك ولد أريا نومنا ومهم بغانغو نكو سوبيز إنده واجي سوبيزا Inde wasubiza iki kibazo Alika Tayib Hafsa Ndaji subiza Subiramo Naam Dha Naam Alwaladu Cyangwa dhalika alwaladu ذلك الولد ذلك الولد ابن المدرس لابن المدرس يتوفز نقول لابن المدرس ألف هاندي كواو إلي ألف إتانجرا ابن إجاهو تانغو ألف ألف إلي ألف إبوريزغوامو إبوريزغوامو نعم بارك الله فيك نيندي واسوبيزي جيكولي تيرا أبو بكر أبو بكر طيب بلا شبكة كوبا لزوزي أرينيه نندي واسوبيزي جيكولي تيرا تلك ساعة إريا ني ساعة نندي وادو سوبيزا إنغومو كو يريا ساعة هراري جيوغو تقوى أفوزي مميراي يسومو أريكو سويسرا طيب بركاتو بانزي تريبي كو هاروندي المهم ibingibi ngiye kubisubiza muzabyandike ibisigaye tilka sa'atun ubwo turahita tuvuga ngo tilka sa'atu min suisra gatanu hadhihi baytun hadha baytun iyi ni inzu ubwo turavuga ngo hadha albaytu lilmuhandisi iyi nzu ni ya engineer hadha qalamun iyi ni karamu gusubiza tukabishira mu somo ry'uyu munsi twize hadha alqalamu lil abbasi nako li abbasin hadha alqalamu li abbasin kubera ko iri ni izina bwite ry'umuntu nago rigira alifu na lamu busanzwe
niyo mpamvu tutavuze ngo lil abbas ahubwo tukavuga ngo li abbasin tayib karindwi dhalika rajulun uriya ni umugabo dhalika rajulu muadhinun uriya mugabo ni muadhin ni bilal toradhana nkuko tubimenyere hadhihi baydatun diriya niji hadhihi albaydatu kabiratun diriya ji niri nini hadha mindilun iyi ni mushwari hadha almindiru wasikhun iyi mushwari iranduye hadhihi aqibatun iki ni igikapu hadhihi alhaqibatu lilmudarrisi iki gikapu ni cy'umwarimu ngira ngo murabibona ko izi nteruro za mbere ziri kuba zuzuye ariko twazerekana dukoresheje alifu na lam zikaduha inyungu zitandukanye nko kwerekana inkomoko kugira ngo tubigereho nuko duca kuri rira somo twize uyu munsi kwerekana nyirikintu kugira ngo tubigereho nuko duca ku somo twize uyu munsi nanone kwerekana ubwiza bw'ikintu yani tukagitaka ari naryo somo ry'ubutaha insha Allah hanyuma aravuga bati ikara ilmithala alatiya somo ingero zikurikira cyangwa se urugero rukurikira thumakawin as'ilatan wa ajwibatan mithlahu nurangiza ukore ibibazo n'ibisubizo bimeze nk'iyi nteruro anga barajya bakwereka ifoto uyikorera ikibazo n'igisubizo urugero baduhaye liman hadha alkitabu iki gitabo ni cyande hadha alkitabu li muhammadin iki gitabo ni cya muhammadi hano bafashe izina muhammadi bahita baryitirira nyiri gitabo tayib kwagiye uwo bita najma turashaka usubize icya mbere hano hari ikaramu hakaba na abbas turashaka uyikorera ikibazo unagisubize liman hadha qalam liman hadha alqalam hadha alqalam li abbas tayib hafsa hano hari urufunguzo nizina ali turashaka usubize hafsa naam aha liman hadha almiftah aha hadha almiftah li ali jazakallahu khairan abu bakr Abu Bakri turi kumvikana Almuhim ni gutyo kugeza kumera insha Allah hanyuma yari igitsina gore turavuga ngo liman hadhihi as-sayyaratu mathalan liman hadhihi sayyaratu iyi modoka ni yande hadhihi sayyaratu lilmudiri nabibonye ko asli y'ijambo tuvuga ngo lil cyangwa se lirrahma limadha tuba twasibije alif naam gukomeza insha Allah tuzabikora gukomeza kwandika gusa nago mbasabye kuzabisoma kugeza ku cyacumi hanyuma hano baratubwira ngo ta'ammalil amthilatil atiya shishoza ingero zikurikira izi ngero zikurikira hari albaytu fil bayti min albayti ila albayti murebe neza albaytu inzu ubwo ni inzu izwi fil bayti ni mu nzu ndani min albayti ni kuva mu nzu cyangwa se ni ikintu kivuye mu nzu ila albayti ni kujya mu nzu taban izi nyuguti eshatu fi na min na ila nge nzibona nk'inyuguti zihambaye cyane mu rurimi rw'icyarabu kubera yuko ni zimwe mu nyuguti zidufasha kuvuga no kuganira iyo ubajijwe aho uturutse ukoresha min ugukavuga ngo jitu min albayt nje nurutse mu rugo
iyo ushaka kuvuga aho ugiye ukoresha ila adhabu ila suqi ngiye ku soko hanyuma iyo bakubajije aho uri aina ant urihe ana fil baiti nge ndi mu rugo urumva ko izi nyuguti zirahambaye al mustashfa ibitaro cyangwa se ku bitaro fil ibitaro fil mustashfa mu bitaro min al mustashfa kuva mu bitaro ila al mustashfa kujya ku bitaro cyangwa se ku bitaro na amerika amerika fi amerika muri amerika min amerika kuva muri amerika ila amerika kujya muri amerika almania ubwo ni igihugu cya almania fi almania muri almania min almania kuva muri almania ila almania kujya muri almania nyirango iri somo naryo ni somo ryiza cyane aha rero baravuga ngo ikara waktub soma unandike taban ikingi iki nago ari umwitozo ariko wabisoma insha Allah nawe ukunguka kubera ko anga barimo imivugire biragufasha cyane hano bakavuga ngo ikara soma as-saburatu amama at-talibi wa hiya khalfa al-mudarris urubaho ruri imbere y'umunyeshuri rukaba inyuma y'umwarimu aina sayyaratu al-mudarris hiya amama al-madrasati imodoka y'umwarimu iriye iri imbere y'ikigo cyangwa se y'ishuri aina baitul imami inzu ya imamu irihe baitul imami khalfa al-masjid inzu ya imamu iri inyuma y'umusigiti aina jalasa hamidun hamid yicaye jalasa khalfa mahmud yicaye inyuma ya mahmud dhahaba ammarun ila al-masjid ammaru yagiye ku musigiti wa jalasa amama al-mihrab yicara imbere ya mihrab mihrab twabyita kari hariya imamu ahagarara ari gusarisha aho imamu ahagarara ari gusarisha niwe bita al-mihrab na'am wa nakunu bihadha kad intahayna min ad-dars al-yawm tukaba kubwimi ngibi turangije isomo ry'uyu munsi wa aqulu liman indahu as-su'al an yas'ala navuga ni ufite ikibazo yabaza cyaba ari ntagi hari tugasoza insha Allah ufite ikibazo yabaza na'am umwitozo wa gatanu tuzakora nawo umwitozo wa gatanu uyu nguyu nagari umwitozo nago muzawukora ni ugusoma ukunguka harundi ufite ikibazo hanyuma tasihila uburyo bwo kuborohereza reka nze mbagabanyirize ibibazo uburyo bwo koroshya umwitozo wa mbere muzawukora wose umwitozo wa kabiri muzava ku kibazo cya gatandatu mugere ku cyanyuma umwitozo wa gatatu no kuva ku kibazo cya kane kugera ku cya cumi kwandika gusa umwitozo wa kane muzawukora kuva ku kibazo cya mbere kugeza ku kibazo cya gatanu nimurangiza
muhite mukora umwitozo wanyu musome gusa umwitozo wanyuma musome gusa nam ufite ikibazo Hafsa nam turikumva ikibazo cyawe nam ugitangira wagabanyije ijumla wavuze ngo hari mubtada na khabar nam ariko nanone wandika yuko hari badal nikuvuga kubigabanyamo ibintu bitatu ariko nyibaza ngo tuvuze ngo hadha rajul hadha rajul tajir none yari bitatu ni kiye hadha rajul ni amagambo abiri niyo mubtada naam ayo magambo abiri abari mubtada uko nabivuze ayo magambo abiri abari mubtada Neno ya khabari ikaba khabari hizo ebjiri kwa ebjiri. Naam. Oh, sawani icho njicho. Naam, jazakillahu khayra. Barakallahu fikum. Wa fikum. Amin. La'allana naktafi bihadha alqadar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته